kugira ngo nukuri ibyaha byawe nibyo byatumye imana ikureka iyo biki gihano ni ikimana yesu ashimwe cyane hari igihe nawe uzagera mu gihe abantu bose baguha akana haleluya reka rero kuvuga ngo ntabwo nasenga imana imana ntabwo yanyumvisha icyo gihe kibaho mama icyo gihe kibaho kiba imana igukunda inakwishimira inakureba utuye yasaka ikaba yasura undi muntu ikaba ikisenga niko buzima gusenga niko buzima gusenga abarokore tujya dushaka twararaye mu butayu tukajya za kanyariro yesu ashimwe cyane tukajya za kizabona ahantu umuntu atabasha kurira ukagenda ukahurira ukabaza imana amakuru imana ibintu byose ikora ibikorera mu kungu nta kintu imana igikorera mu gikombe wowe wahomba ariko imana iba yumva yesu ashimwe cyane inda ndayitwita ndagenda nsa muri ekogarafi n'abandi bagore tujyana n'abandi bagore batwite nsamo baranga tuzabyara umuhungu uzabyara kuri iyi tariki itariki ndayicarana nkajya nteka nkajya mwoga nkambara nkaryama nkavuga ati ariko kuri iyi tariki ushobora gupfa iyi tariki niyo gupfa ubundi nta tuzaba yesu turi kumwe kuko azi neza gushobora byose nubwo naca mu bikomeye ndabizi neza ko wanesheje senga n'imibereho senga niko buzima senga niko buzima senga n'imibereho Bye.
tuzanabaho bantu batabishaka ariko tubeho Yesu ashimwe cyane umuturanye atakwishimiye ariko mubane muturane uteye kujya saa sita na nijoro wambara umweru utambuke arimo akubita agatoki ku kandi ariko buke Yesu ashimwe cyane abyemera atabyemera kuko Imana yivuze ngo baho byanga amen tuzabaho abanzi batabishaka ariko tuzabaho kubera Imana sibyo ngendere Yesu ashimwe cyane amen haleluya amen ariko abazi Imana yawe tugiye kwiga ku ijambo ry'Imana rihano muri yo n'indi ni bice 42 ku murongo wawe n'uwa mbere n'uwa kabiri bite dusubitse ahunga ni mu gitabo cya Yobu ibice byawe ni 42 ku murongo waho wa mbere n'uwa kabiri Yobu 42 umurongo wa mbere n'uwa kabiri ravuga ngo maze Yobu asubiza Uwiteka ati nzi yuko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe amen amen umugabo Yobu ni umugabo wagerageje Yesu ashimwe umugabo Yobu n'umugabo wageragejwe aragerageje inshuti zose yari ari kumwe nazo ziramubwira ngo wowe uri ikivume kubera ibyaha wakoze Imana yarakuretse iki ni igihano uhanwe n'Imana haleluya umugore we yagiye agasabaga ko akamukura iwabo amutanze ibiguzi arangije nawe aramwitegereza neza Haleluya. Haleluya. Umugore yakunze akamubwira ngo shari ngiyewe ndagukunda. Buriya ibyo abantu bavuga byose sinabyita kuko nge ndagukunda. Yesu ashimwe cyane. Nuko bavuga kuri mugufi byo nago bindeba nge kubona nk'umuntu muremure. Haleluya. Nuko iwanyu bacyanye ariko ibyo nago bindeba nago ari byo bindazishinga ngiyewe ndagukunda. Haleluya. Amen. Umugore wa Yobu wamuraje ijoro Yesu ashimwe abarokore tujya dushaka twararaye mu butayu tukajya za kanyarira Yesu ashimwe cyane tukajya za kizabona ahantu umuntu atabasha kurira ukagenda ukahurira ukabaza Imana amakuru Imana ikagucecika Yobu nawe inshuti ze ziriko ntukate ngo ino tugende tujya gusura Delphine ko twabanaga mu cyumba hareruye ugomba kuya kuri yo ngizanye kuri wowe
Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amen. Umugaruga na kariho. Yesu ashimwe cyane. Reka mikure kuri yobo. Mbizane kuri njyewe Delphine. Ko twabanaga muri groupe tujya kumusa. Ariko ubu niko twaririmbanaga tukaba tubona ndaheruka kuza tugende tujya kumurira. Delphine byageze gute. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amen. Mwahagera. Noneho mwabona nararwe narazahe narapfuye mbese ndi umupfu isazi zirimo zirahunguka. Mbese mwahava mugatanya mukagota ariko cyaje ntabwo twabivuga ubundi tuvugishe buriya mwabonaga Delphine akiranga oya mwabonaga yakoreraga imana bintu yatubwiraga mwabonaga bijya ibyo akora n'ibyo avuga mwabonaga bigu kandi ni ukuri narahanuye ukavuga ati ni ukuri ndashima imana yuko ije ikintu kwa gatandatu Delphine yamanuye cyarasohoye imana yagikoze narakimwe yesu ashimwe cyane ariko Hallelujah. Amen. Yo barangije ngo barakorana. Bamajije kugerayo bamubonye. Arimo yega bakunzo. Yarangiza akavuga ati no kizara rushye. Nagwa nyibibasha. Mumera zigiti bakamuhera zinjo. Yo bakishimisha. Arangize bamusesekayeho. Baramubwira ngo nukuri. Ibyaha byawe nibyo byatumye Imana ikureka. Yo iki gihano ni iki Imana. Yesu ashimwe cyane. Hari igihe nawe uzagera mu gihe abantu bose baguhakana. Haleluya! Reka rero kuvuga ngo ntabwo nasenga Imana ntabwo yanyumvisha icyo gihe kibaho mama. Icyo gihe kibaho. Kiba Imana igukunda, inakwishimira, inakureba aho utuye. Yashaka ikaba yasura undi muntu ikaba ifite inshingi. Delphine ndamukunda. Haleluya. Ariko mu iteraniro gutya ntibivuga bikakureka sha bakakuzunguza bakaguhererekanya ubu nirinde akaguhereza umudiyakoni umudiyakoni akagupasa ku mukristo mukristo akakugeza kwa pasiteri mbese twarabivuze haleluya amina yobu nawe rero ngo barangije baravuga ati ntimurebe ibyaha n'ibicumuro bye nibyo bimutandukanyije n'ubwiza bwe ura ntabwo yakoreraga imana barangije ngo ngo yobu twebwe amaboko turayamanitse nca bugufi wihane yesu ashimwe barakangiza ku mwaka w'ibyaha zakoze baramubwira ngo nca bugufi wihane wihane imbere y'imana imana hariya kugaruka ikakugirira ubuntu n'ibandi ariko uwiteka arebaga yo ukaba afite umutima umeze nk'uwo ashaka ariko ntibyamubujije ko bamuha akato niwe narigeze nkubwira ngo n'umugore we wa wundi yabwiye ngo jutema iravi ngenda kwemera twabya twaburara twaba mu bukode bakanadusohora tuzabunda hanze mu gihuru yesu ashimwe cyane bakabyarana umwana wa mbere n'uwa kabiri haleluya aramubwira ngo njyewe ndimo ndabona vurema yesu ashimwe umuntu ni iki umuntu ni umuntu arangije aramubwira ngo njyewe sheri umugabo wanjye ndimo ndabonaho ibintu bigeze birakomeye iyi mana ndabona bigezeho wayihakana warangiza ndabona ifirimbi ya nyuma niyise haleluya amen ariko icyo nkundira imana ni uko ikura ibishoboka mu bidashoboka aho abantu babona ko birangiye uwiteka araza agahita bitangira haleluya bikagenda neza abantu babonaga nta buzima imana aho ngaho iraza ikakira ubuzima noneho ukanateta ugashisha ukabaho neza abantu bagatangira bavuga ati noneho byahinduka yesu ashimwe cyane abarokore bo niko tumeze cyane abarokore bo nyine bakubwira ko bagufashije gusenga niyo yaba yararisunitse akajya avuga ati mureke yajya yabona urase nawe byamuka urasa nawe byamugeraho ibyo ngibyo niba byabayeho gusa amakuru urayafite neza cyangwa ntangari urimo uramwitiranya ni Delphine ni wawe mbivuga njye nta muntu njya mvuga yesu ashimwe cyane ni wa wundi wajya guhagarara nibyo yasambanye bamufashe bamufate mu rugo rw'abantu karabaye none se buri ibintu yabwirizaga ni ibi reka mwabona mu inzira ijya mu ijoro iraguye reka na padiri yaravuze ngo murebe ibyo nkora ntimwumve ngo mvuga ni murebe ibyo nkora yesu ashimwe cyane iyo muri ko arangije baravuga inshuti ziragenda n'umugore amubwira ati yihakane
ariko yobo ngo nta jambo nibi nari yigeze riva mu kanwa ryabangamira umuntu cyangwa imana nta jambo yigeze acumurisha ururimi rwe ahubwo ahangaha yageze akavuga ngo mana nzi uko ari wowe yesu ashimwe cyane umugabo yananiwe uwite urahabaye kandi urashoboye umwana nabyaye amezi icyenda ashobora kugira kana kandi ati wowe niyo utaza kunzaho ni ikibazo no kuba wara nzewe iyo ndebye mbona ari ikibazo we kuba wara nambyaye wowe wowe ntuzongere kunza yesu ashimwe cyane inda ntabwo uzi ukuntu biryana ntabwo mu minsi ukuntu twigaragura n'umusatsi ukaba wawucura ku matwi ukajya umushukunya hari ariko umwana yakubwiye ngo wowe mama mukecuru wowe mukecuru haleluya yobu nawe rero arangije aravuga ngo ariko mama yesu ashimwe cyane reka twongere tubisubiremo tugiye gusenga maze yubu asubiza uwiteka ati nzi yuko ushobora byose kandi ntakibasha kurogoya imigambi yawe yose yesu ashimwe amen amen imana niyo ishobora byose imana wa mubyeyi imana wa mukobwa yesu ashimwe imana niyo itanga gutwita imana igatanga kubyara haleluya amina cyane kandi imana yivuze ntabwo nujye uyivuguruze njye narabibabwiye ni ukuri kw'imana natwise nayo imfura nyitwite amezi icyenda n'abandi babyeyi imana yatangiye kuvugana nanjye ndi mu mezi atatu irambwira iti ni ukuri umugabo wo mu ruhengeri niwe wabimanuriye ku rusengero arambwira ati haguruka mada uratwite sinari nanabizi gusa nabona agaciro nkumva ibintu byarahindutse mu mubiri urumva inda ya mbere nyine sinari nzi ibyayo arambwira ati we kugira ngo uzabyare ntibagama sinzi amusengesha uzasengukwa neza yesu ashimwe cyane uwa kabiri arambwira ati kubyara kwawe ndabona imirambo ibi yesu ashimwe si ameza atatu aho ngiye gusa abe mu butayu abe mu rusengero habe muri gurupe bakambwira ati wowe kubaho kwawe ntabwo yesu ashimwe cyane ndatwita amezi icyenda aragera itariki yo kubyara iragera finari imana yarambwiye ngo cyakora nkugiriye impuhwe nkuyeho umurambo umwe kuko umwe azaba igitambo cy'umuntu yishakiye igitambo yesu ashimwe cyane haleluya wowe rero umuririmbyi yaravuze ngo mbese ni iki gituma uvuze induru ese umwami wawe ariho cyangwa yarapfuye yesu ashimwe cyane ibintu imana ibintu byose ikora ibikorera mu kunguka nta kintu imana ijya ikorera mu gikombe wowe wahomba ariko imana iba yumva yesu ashimwe cyane inda nayo itwite ndagenda nsa muri ekogarafi n'abandi bagore tujyana n'abandi bagore batwite nsamo barambwira ati uzabyara umuhungu uzabyara kuri iyi tariki itariki ndayicarana nkajya nteka nkarya nkoga nkambara nkaryama nkavuga ati ariko kuri iyi tariki ushobora gupfa iyi tariki niyo gupfa ubundi yesu ashimwe ntaryama nkavuga ati ariko nubwo ndi iyi tariki nzara nubwo niyo mushaka ko umwana ari we wawe yenda njya nkora mvuga ati mwana wawe uzi ubugingo bwanjye mwana nushima kunyura uzeze ubugingo bwanjye umwana wawe uzamurinde ubane nawe kuko n'ubundi usarura aho wabibye sinigeze ukinga urubanza n'imana sinigeze nshakuza kuko n'ubundi reka mubwire gusakuza mu kigeragezo nta kintu bitwara imana wowe tuza si bavuze ngo mwana yawe buriya nta nubwo nabona ikintu mvuga bavuze ngo ubundi nomero yawe niyo niyo haleluya wishaka kuba maneke kandi ubyibushye nyurwa n'ibyo yesu ashimwe wishaka kujya ifiriti kandi uri kuri kawunga iyo kawunga igihe cyo kujya ifiriti nacyo kizaza reka kwihuta rero niwihuta bizaba ibibazo bizaba ibindi bibi bizaba bibi kurusha yesu ashimwe cyane haleluya ndagije narabyaye mbyara umwana upfuye icyo nshimira imana ni uko iyi mana ivuze igenda inyuma y'ijambo yesu ashimwe cyane kandi yaratubwiye ngo nta kintu na kimwe kizaba ku ntore zanjye zinagira ku manywa na nijoro zitakizi yesu ashimwe nabaye nyimushyitse hasi mama akoze mu kanwa ngo aravanamo ivata mu kanwa hamanuka amaraso no mu mazuru hamanuka amaraso arambwira ati gahunda ni iyo nuko nyine
ndavuga ati gusa nacyo ndihuta mita nurira igitano ndongera ndije ntacyo zaba Yesu turi kumwe kukoze neza gushobora byose nubwo naca mu bikomeye ndabizi neza kuwanishije